Karaje akaraje. Magi, Magi. Bite, ni amahoro? Ndeka wa mubyeyi we, tangira abo bana. Kwa muganga bansanzemo korona, ubu ngiye mu kato. Ye baba we, ese ko ntirwaye? Muze natwe tujye kwipimisha. Mu gihe urwaye COVID-19 uri mu rugo, ugomba kwita kuri ibi bikurikira: guma mu rugo iwawe wirinda kwanduza abandi, guma mu cyumba cyawe ntugisangire n'abandi, jya ufungura amadirishya hinjiremo umwuka uhagije, ambara neza agapfukamunwa upfuke n'amazuru igihe cyose usohotse mu cyumba cyawe, mu gihe ugiye kwiyuhagira, kwiherera ndetse no kota akazuba. Karaba intoki buri gihe ukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa alukoro yabugenewe. Irinde kwegerana n'abo mu rugo no gusangira nabo ibikoresho bikoreshwa mu gufata amafunguro nk'amasahani, ibikombe, amakanya n'ibiyiko. Ahamagara kuri nimero itishyurwa y'114 cyangwa uhamagara umujyanama w'ubuzima wo mu mudugudu wawe igihe cyose ugize ibi bimenyetso: guhumeka bigoranye, kubura umwuka, cyangwa mu gihe ufite umuriro uri hejuru ya dogere 38 utagabanyuka mu gihe kirenze iminsi 3. Ipimishe n'abo mubana mu rugo bose nyuma y'iminsi 10, murebe ko nta COVID-19 mufite. Mu rugamba rwo kwirinda COVID-19, sindohoka.